Yari yakubwiye ngo agiye kwisubiraho. Aragaruka bigenda gute? Yaraje atumiza n'abayobozi avuga ati umugore wanjye nta kintu umushinja. Hanyuma kandi guhera isaha. Ibintu byo gukora akazi kadafatika Imana ibigukuyemo, Imana iguhaye n'igishoro cyo gucuruza. Imana ishimwe. Ubuzima bubi wari urimo Imana ibigukuyemo mu izina rya Yesu, kandi Imana iguhinduriye amateka y'ubuzima. Twavuze ngo haleluya, haleluya. Mbega Yesu yamamare, ndiyamamare. Yesu yamamare, ndiyamamare.
wazamuye haleluya wowe waturutse nyamirambo gwerisa imana igukuye mu marira warurimo amena ngeze mu buriri nzanga ujyamye wenyine nta mugabo niko bimeze ndabona umugabo wagutaye mubonye mu buraya ari kwirira umungara eh niko bimeze ntago aragenda ariko burari hafi kuko nabangije kubona igiriye mu burara kukwirira umungara n'abandi banasha wamusize oya ntawo nago tubana kumukubwira ndi kubona ari kwirira umwungara n'abandi bana kandi ndabona yarakujugunye n'abana nta n'icece gufasha guhera isaha imana imutegetse kuja guha amafaranga kandi imana ije kukubakira ibizima mu izina rya yesu perasi twe twavuze ngo haleluya haleluya yesu yamamare ntiyamamare yamamare waturutse he mama waturutse guhera isaha imana yirukanye uburwayi mu mubiri wawe kandi iki ni igihe cyo guhanagurwa imana yambwiye ngo umuriro wakaga mu maguru yawe no mu nda yawe ntabwo uzagarukamo imana ikoze igitangaza ku buzima bwawe abantu bagiye kumenya ko ari imana wasenze tuvuge ngo amen wowe mama uyu nguyu uyu mumama wowe urebye inyuma wambaye amafaranga mu maso imbere ye mbonye abana babiri bari bararose mama yego mbonye abana bazirika bavuga ngo ntibazigere bubaka barahari ko urasohoka n'abasore bari kubandikira bari kubahamagara ati dukora ubukwe imana irabirangije mu izina rya yesu kandi ibintu byagufataga mu maguru imana irabirangije n'umugongo wawe imana irawugaruye mu izina rya yesu twazamuye haleluya mbega yesu yamamare ntiyamamare wowe nawe haguruka mbega yesu yamamare ntiyamamare guhera isaha igukuyeho umuruho wari urimo mama ariko twavuze inyuma ndagenda nabonaga agahinda wisabira no kwiyahura waba uzi icyerekezo cy'ubuzima uko bimeze imana irambwiye ngo ndi wiyahure kuko warasugunywe ariko iki ni igihe imana ikugezeho kandi ubuzima imana ikuremeye abantu bagiye gutungurwa nabwo washatse aho wajugunye abana ngo uhunge birakuyobera kubaho kwawe ni hatari mbonye imigozi eshanu imana ikataguye ku buzima bwawe karande y'iwanyu imana igukuyeho kuko imana igaruye agaciro kawe twavuze ngo haleluya twakongera tukavuga ngo haleluya